kijyanye n'umuturage bivuga ko yitabye imana mu kabari ka Evergreen kazwi ku izina rya Green Corner. Nibyo koko ejo hashize umuturage witwa Mbarushimana Fulgence uri mu kigero cy'imyaka 56 ahagana saa 12:00 zishyira saa moya z'umugoroba twabonye inkuru ivuye ku buyobozi bw'ako kabari tubwira ko hari umuturage ugize ibyago uhaguye. Amakuru y'urupfu rwa Mbarushimana wapfiriye mu kabari kazwi nka Green Corner mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyakabanda yamenyekanye ku mugoroba wo kuri uyu wa gatatu kira kuri uyu wa gatanu. Ngaho yaragiye kuhiyakirira yamara gufata konyage ebyiri bamuhaye ibyo kurya ngako kanya agatangira kugenda bigarura bagakeka ko ari intege nke z'umubiri bakamufata bakamuryamisha bikarangira hatakarije ubuzima nk'uko byatangajwe n'umwe mu bakorera muri aka kabari ka Green Corner. Gusa kongera umuntu wacu kandi nyine ibintu byo kunywa inzoga ariko ni ibintu aramazemo iminsi yinywera inzoga nyine abwo rero ngo aje araza yaka ngo konyage hariye abarazinywe ngo niba ari tubiri yaka n'ibyo kurya babimushyiriye ubwo yatangiye kuruka ngo ni kwinyarira abana rero barimo bari bamushyiriye komande ahita bamuterura bamugira ariya ngo bazi ko ari ibiyoga nyine byamwishe rero ngo mu kanya basubiyeyo bagiye kureba ngo basanga ngo byarangiye. Bamwe mu batuye hafi y'aka kabari bashimangira ko ngo yaba yahawe amafunguro ahumanye ngo kuko mu busanzwe nta kibazo yari asanzwe afite. Nyuma yareba ibintu byari bihumanya yari asanzwe atana muri gere n'akanywa ariko abana ngo yaje ngo araharya aranywa anywa akantu yewana yasinziriye ngo ahita yewana apfira. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyakabanda w'umusigire ashimangira iby'urupfu rwa nyakwigendera agira ati ikijyanye n'umuturage bivuga ko yitabye imana mu kabari ka Evergreen kazwi ku izina rya Green Corner. Nibyo koko ejo hashize umuturage witwa Mbarushimana Fulgence uri mu kigero cy'imyaka 56 ahagana saa 12:00 zishyira saa moya z'umugoroba twabonye inkuru ivuye ku buyobozi bw'ako kabari tubwira ko hari umuturage ugize ibyago uhaguye nk'ubuyobozi n'inzego z'umutekano twagerageje kwihutira kuhagera kugira ngo turebe icyo yaba azize turebe n'iyo nkuru dusanga nibyo koko hari umuturage wari uhagira ikibazo icyo ubuyobozi bwakoze rero bufatanije n'inzego z'umutekano n'iziperereza twagerageje kumugeza ku bitaro bya Nyarugenge biherereye Nyamirambo kukivugiza kugira ngo bakurikiranwe barebe icyo yaba yarazize. Umuryango rero we warahageze batangira gukurikirana uwo mugabo ubu ngubu ibindi bikurikiraho ubuyobozi bwo icyo bwagombaga gukora ko ari ukumugeza kwa muganga nk'umuntu wari ugize ikibazo gitunguranye havuga ko ari urupfu rutunguranye koko tugeze kwa muganga barabyemeza yuko umuntu atagihumeka yitabye imana. Umuryango we ubwo hasigaye no gukurikirana ibizakurikira kukuba yaba yazize amafunguro ahumanye ubuyobozi bwo bubitera utwatsi bukavuga ko bazarindira ibizava mu iperereza. Ubuhamya ba nyirakabari baduhaye batubwiye ko yaje ari umukiriya baramwakira bamuha ibyo yari asabye ko bamuha hanyuma babona afite intege nkeya babonye afite intege nkeya atangiye gusinzira bamujyana aho aryama bamuryamishije rero nyuma y'akanya basubiye kureba ngo basanga nta gihumeka niho bahise batabaza ubuyobozi ariko ku bijyanye n'umutekano byo ntawe bari bigeze bavugana nabi nta n'uwo barimo basangira. Ikindi ku bijyanye n'ibihumanye hari n'abandi bakiriya batari we wenyine nta wundi mukiriya wigeze ahagirira ikibazo ahubwo wenda bakekaga ko yaba yaraje afite intege nke mu mubiri. Nubwo aka kabari gakomeje ibikorwa by'ubucuruzi yaba ku bashaka icyo kunywa ndetse n'icyo kurya bamwe mu baturage batifuje ko amajwi yabo n'amashusho bishyirwa ahagaragara bavuga ko bakagombye kuba bafungiwe ubundi bakazaba bafungurirwa nyuma y'iperereza rizakorwa ngo kuko gukomeza ibikorwa by'ubucuruzi bafata nko gushinyagurira nyakwigendera mu gihe bikiri mu nzego z'iperereza. BTN TV mu murenge wa Nyakabanda mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Pap.
ni Mugwa neza Jivensi utuye mu karere ka Muhango mu murenge wa Cyeza ukomeje gutabaza nyuma yo kuba amazi ye gisaga meza agera muri atandatu yarambuye na kampani ikora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro yitwa Etablissement Simon iherereye muri uyu murenge wa Cyeza nk'uko asobanura uko byagenze kugira gashobore kuba yakamburwa amabuye yari yaravuye ku giciro aratwihanganisha icyo gihe asubiye ku giciro nyimuriye mu mutara ajya guhemba hahandi giye guhemba hahandi umuhungu we abagapita bari bari baramagara barambwira ati ko John yaje guhemba akaba yanze gusiga amafaranga yawe kandi ikintu twapfuye nawe nuko ngo namubwira umuntu wambwiye ko yagiye guhemba gashorera yarambwiye tubwo nawe amafaranga yawe nushaka ngo uzaje hehe uzaregeye nta mafaranga yawe uzabasha kubona mu gihe utaravuga umuntu wabwiye ko yahembye gashorera kandi ndi mu mutara akomeza agaragaza ko uku kwamburwa kwe kugiye kuzwi n'inzego zigiye zitandukanye akaba agaragaza ko akomeje kugenda yirengagizwa nkana n'izi nzego ngo akaba yakagombye kuba yafashwa na wakishyurwa dore ko ubwo yakoraga ubucukuzi n'ubundi muri iyi kampani yaje no kuhangirikira kuri ubu ngubu akaba yaragize ubumuga bugera kuri 73%. Inzego z'ubuyobozi n'isunze inzego z'ubuyobozi zose zimbwira ko zigiye kumwonera ubuvugizi ubumurimo mu karere ka Muhanga yantumye abatangabuhamya ndabazana ndabajyana ndabategera ajya kuri tera asanga ko amafaranga ndega Simoni abayobozi bazi ikibazo cyanjye hari ijama rukuriye mine arakizi mu rwego rw'igihugu ari ukuriye mine Fideli mu rwego rw'akarere ka Muhanga arakizi abadepite barakizi abasenateri barakizi newe n'abavunyi barakizi amaherezo yacyo bambwira ko ari ukambaza inzego z'inkiko kandi nkabona yuko umuntu utitaba akarere atazitaba n'urukiko agifitemo n'ibikorwa bye murega kandi barabasha no kujya kuri tera cyaba kibi nyuma n'ubushobozi yitwaza bwite bwe kumva ko ari umuntu ukomeye w'igihangarwa mu iki gihugu kandi ngiye rwose ndatabazanya kuba perezida wa Repubulika ndatekereza nta muntu kiri hejuru y'amategeko ko yanabariza amafaranga yanjye nkabasha kuyabona nk'umubyeyi gira reba natanze resebusi yageze abwira n'akarere yuko najya mwishyuriza mu muhanda ngomba kuza ngejejeyo inuza baranyirukana umuhungu we John aramerera nabi buriya mfite hari ya resebusi nagiye neza ku kagara atuyemo mwishyuro nk'eshatu ndakwishyuza nagereyo bakanyirukana nkagenda ubu mu karere kakambwira tuzagenda uteze resebusiyo ku buyobozi bwaho utahe ubwo twateguraga inkuru ku murongo wa telefoni twavuganye n'umuyobozi w'iyi kampani ariwe Sindamiyo Simoni maze adusubiza mu magambo ye atwuka inabagira ati ariko ubwo umunyamakuru navugaga ni iki kuri we kuko uhamagara kuri telefoni ngo umunyamakuru udakorera umunyamakuru cyane nagiye mujya kuri ofisi y'umuntu ubu umunyamakuru ukamwiyereka mwamushaka ya magambo yanyu niba uri umunyamakuru ngo kuri ofisi yanjye unyereke ko uri umunyamakuru okay ndangira kuri ofisi nkaba basanzwe none aha nta kibazo twahise tuvugisha umuyobozi w'aka karere ka Muhanga kuri iki kibazo ariwe Kayitare Jacqueline maze ku murongo wa telefoni tumuhamagaye atubwira ko ari mu nama gusa tumwandikira ubutumwa bugufi tumubwira iby'iki kibazo maze nawe adusubiza mu magambo arambuye agira ati iyi kampani ya Etablissement Sindambe ikorana n'abaturage benshi mu bikorwa by'ubucukuzi ntabwo namenya inkomoko y'umwenda bamurimo tujya duhuza iyi kampani n'abaturage batandukanye bagaragaje ko bagiye bamburwa n'iyi kampani kandi barishyurwa niba uwo muturage nawe afite ideni n'iyi kampani yazageza impapuro zisobanura neza uwo mwenda ku biro bikurikirana ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu karere tuzamufasha nk'uko bikorwa ku bandi ukurikije ibivugwa n'uyu muturage ndetse n'umuyobozi w'aka karere ka Muhanga ntawatinya kuvuga ko uyu muturage yirengagijwe nkana n'ubuyobozi bw'aka karere ka Muhanga kuba bwamufasha kugira gashobore kuba yakishyurwa na Simoni ndetse ukaba wakibaza n'icyo Simoni aba yishingikirije kugira gashobore kuba yakambura aba baturage bikakuyobera dore ko atari uyu muturage wambuwe n'iyi kampani ye wenyine Remi Ngabo Nziza BTN TV mu majyepfo Rwanda mu karere ka Muhanga mu murenge wa Cyeza kujya kwishyuza najyaga kwishyuza tuje n'akarere naragendaga akarere k'abakanyereje ka Muhanga kuko yabagabwiye ko najya kwishyuza ikibazo mfite ngifitanye na Sindambiwe Simoni naramukoreye muri kampani yitwa Etablissement Sindambiwe Simoni arangije aranyambura namureze ahantu hose nta hantu ikibazo cyanjye kitari no kugeza kuri umunota yanze kunyishyura yakwambuye bigenze gute nyine yanyambuye imishahara y'amezi atandatu n'iminsi 23 ubwo ngo ikintu cyabayeho umuhungu we yaje guhemba yaranyimuriye mu mutara kuko amafaranga murega nayo mu karere ka Muhanga anyimuriye mu mutara hari amezi atatu yari yaragize kubera amabuye amezi atandatu n'iminsi 23 hari amafaranga amabuye yari yaravuye ku giciro aratwihanganisha icyo gihe asubiye ku giciro anyimuriye mu mutara ajya guhemba hahandi giye guhemba hahandi umuhungu we abagapita bari bari baramagara barambwira ati ko John yaje guhemba akaba yanze gusiga amafaranga yawe nkandi gahatuye Kigali akorera muri mu karere munuza Kicukiro natuye wajyanaga ku kagari se
najyagayo bakwanga kunyengura kuko hari kamera n'ubundi baba kureba akare kare karambwiye ati ntibizajya bikubuza kujya ku kagari n'ubundi ku kagari bazajya bamuhereza usigayo na kagari kandi boye.